Irakoze Musenyeri Andrea ba sacerdoti mbiyeguriye imana namwe ba Kristo mugize imiryango ya Action Gatolika nagira ngo mbashimire cyane ku butumwa mukora izi ngabire zinyuranye n'amaboko ya Kiliziya ni ingabire zinyuranye za Roho Mutagatifu dushimira Imana. Ndabashimira kuri iyi gahunda ya sinode ni igikorwa gikomeye cya Kiliziya tumazemo iminsi ndetse kigikomeza kuko sinode ubungubu twatanze ibitekerezo byacu mwaduhaye byegeranywa n'ibiro bya papa bishinzwe ibya sinode bakazakoramo inyandiko izifashishwa muri sinode y'abepiskopi umwaka utaha ku buryo hazavamo imyanzuro izaduha icyerekezo cy'ikenurabushyo muri Kiliziya ku isi muri iki gihe cyacu aho iyogeza butumwa rikeneye kuvugurura kugira ngo dusobore gusubiza ibibazo isi yacu ifite abantu babayeho nabi kubera kutamenya urukundo rw'Imana n'umukiro wayo. Ni rero gahunda tujyanirana n'izindi kuko ubungubu nyir'ubutungane papa araturarikira kwinjira muri yubire y'imyaka 2025. Abakuru muri mwe muzi yubire mu mwaka 2000 twagize yubire y'imyaka 2000 buri myaka rero 25 habaho yubire aho nyir'ubutungane papa afungura umuryango mutagatifu i Roma bivuga umuryango w'impuhwe z'Imana nk'uko ya bikoze mu mwaka 2000 ariko kandi tukanifuza ko natwe mu rwego rwa diyosezi ndetse no mu rwego rwa Kiliziya mu Rwanda ko yubire inahura ni na yubire y'imyaka 125 ivanjiri igeze mu Rwanda ko natwe twakora ibikorwa n'ibimenyetso byo kwakiriza impuhwe z'Imana duhora dukeneye kuko turi abanyabyaha nka barero mbararikira kugira ngo muri iyi miryango ya Action Gatolika inyuranye mujye mukomeza mu ngabire zinyuranye mufite n'ubutumwa gushyira mu bikorwa no kujyana na Kiliziya nicyo sinodi twigisha kugendera hamwe twuzuzanya buri umwe akoresha ingabire ze n'ubutumwa bwe bw'umwihariko mu gushyira mu bikorwa uyu murongo w'ikenurabushyo rya Kiliziya. Icya kabiri ni uko Kiliziya mu Rwanda uyu mwaka yawugize umwaka w'uburezi nyuma y'uko tumaze igihe dukora ubutumwa umwaka ushize n'uwawubanjirije kubera n'ibihe bya covid umwaka wa Maurice Laetitia umwaka w'umuryango nanabashimira uko mwita ku ikenurabushyo ry'umuryango. Umuryango ni ikintu kigali ku buryo turacyari mu kwiga ukuntu inzego za komisiyo y'umuryango
zihabwa imbaraga zivugururwa kuko umuryango usangamo bose bose bataha mu rugo bose bataha mu muryango ku buryo rero akenerwa kugira ngo tugure inzego turebe uburyo bunyuranye tugera koko ku muryango uko wakabaye kugira ngo habeho imbuto zifatika kuko hari ibibazo byinshi murabibona murabizi tugenda duhura nabyo bitubabaza mu miryango yacu ku buryo rero nanaboneraho no kubararika ko ku tariki ya 19 ni ya 20 dufite ihuriro ry'ingo nibwo bwa mbere tuzategura ihuriro ry'ingo ihuriro ry'ingo ubundi tugira ihuriro ry'urubyiruko forum y'urubyiruko ihuriro ry'ingo turi mu gutegura komisiyo y'umuryango iri mu gutegura tuzakorera ikabuga inzego zinyuranye cyane cyane ahangaha ari imiryango ya Action Gatolika ikora ubutumwa muri rusange ariko hari n'imiryango ya Action Gatolika ifite umwihariko w'ingo yavutse mu ngo isubiza ku buryo butaziguye ku bibazo by'ingo niyogeza butuma ry'ingo ubwo ndabona za ekipe Notre Dame n'izindi Famille Esperance n'izindi zi kora ubutumwa zavutse zisubiza ibibazo by'ingo kugira ngo namwe mujye mutanga umusanzu mu bitababujije gukomeza ubutumwa bwanyu bunyuranye iri huriro ry'ingo rero tugira ngo tuzegeranye izo mbaraga dufite abantu banyuranye za initiative zinyuranye dukeneye guhuza imbaraga nk'uko nguko imiryango ya Kiliziya Gatolika imaze igihe yiyubaka ihuza imbaraga noneho by'umwihariko guhuza imbaraga mu kubaka umuryango ahangaha naboneraho rero no kubasaba muziko umwaka ushize twashoje urugendo mu rwego rwa diocese ibyo dusabwa processus cyangwa se inzira yo gusaba umuntu wagaragaje ubukristo n'urugero mu buzima bwo kwemera kuba yashyirwa mu rwego rw'abahire n'abatagatifu muziko umuryango wa Cyprien Rugamba na Dafroza Mukansanga twari tumaze igihe muri mu kwegeranya ibisabwa ubuhamya n'ibindi tukaba ngo twarabishyize mu buyobozi bwa ibiro bya papa bibishinzwe bashyizwe mu rwego rw'abagaragu b'Imana ubu ngubu bari mu rwego rw'abagara bari turasaba kugira ngo babe bashyirwa mu rwego rw'abahire arirwo rubanziriza urw'abatagatifu ibi rero bidusaba gusenga mbere na mbere kugira ngo Imana itugaragarize ugushaka kwayo ko bari mu bahire bumwe mu buryo rero dusabwa gukora ni ukubiyambaza
nukubi yambaza uko bagenda batugaragariza ibitangaza hari ibitangaza bigoye kurushaho byo guhamya ko umuntu yabiyambaje arwaye agakira ibyo biritonderwa bisaba igihe ubushishozi ndetse akiyambazwa na n'abatemera babijyamo bakavuga bati uyu muntu koko yararwaye abaganga babihamya ko yararwaye akarenga ubushobozi bw'abaganga akaba yakize ku buryo abaganga na siyansi badashobora kubisobanura ibyo ni bigoye kurushaho ariko hari ubuhamya wenda bunadufasha mu kwemera kurushaho za ngo zifite ibibazo kuko byagoranye baka biyambaza nk'uko nabo ntabwo babayeho ubuzima buboroheye nabo babayeho ubuzima bwahuye n'ibibazo bikomeye byo mu rugo ku buryo n'ubiyambaza aba azi n'urugero batanga ku ngo nk'izo ngizo zo gushobora gukemura ibibazo muri nyagasani abashakanye bakabumbatira ubumwe bwabo bagashobora kubabarirana bagashobora kubana no kwitagatifuza hamwe turashaka rero no kubona ubwo buhamya ko dufite abavugizi b'ingo zacu bikaba bihura rero n'ubutumwa dufite bukomeye muri iki gihe bw'ingo gahunda rero nari ntangiye mbabwira yindi ni iyo y'uburezi kuko nyuma y'umuryango twasanze abana baba ibitambo by'umuryango uri mu bibazo za ngo zirimo ihohotera induru zirara zivuga za ngo zakagatanya abana bagasigara mu kiragati ariko kandi na za ngo zikatubwira ziti erega twagiye kubaka urugo natwe tudahagaze neza tutarateguwe neza bigasaba rero yuko muri bwa burezi dutegura ingo nziza z'ejo dukumira ibibazo bijya bivuka mu ngo mu burezi rero ejo twatangije umwaka w'uburezi ku rwego rw'igihugu hano muri paruwasi ya Nyamirambo uburezi mu mashuri ariko uburezi ntabwo buri mu mashuri gusa ndetse n'amashuri akenera ababyeyi gufatanya n'abarezi mu burere bahabwa ababyeyi bagakurikirana kumenya niba abana bacu biga iyobokamana muri rya shuri niba nta bibayobya bahura nabyo mu ishuri cyangwa se mu nzira kugira ngo umubyeyi aba ari hafi ye guterana abana dusigaye dufite ababyeyi bavuga ngo umwana wanjye yabonye ishuri kwa maseri ameze neza ubu ngubu nta kibazo mfite ugasanga basa n'abumva ko wenda iyo ari mu kigo cy'abihaye Imana bo nta nshingano bagifite kuko babonye ababasimbura mu kurera nta murezi ushobora gusimbura umubyeyi niyo yaba ari umurezi mwiza cya mbere nuko birangwa nuko afatanya n'ababyeyi ahangaha rero hari uburezi bwo mu ishuri bwunganirwa n'uburezi bwo mu rugo ariko dusigaye dufite urubyiruko iyo bamaze guhabwa amasakaramentu yarabatijwe yahawe karisitiya ya mbere yahawe amasakaramentu yarakomejwe hagati aho ngaho urubyiruko rwacu ruri hehe aha rero niho dukenera
imiryango munimo imiryango ya Kiso Gatolika ifite uruhare mu kurera abato ya miryango ya Kiso Gatolika ihagaze ite mu rubyiruko imiryango ya Kiso Gatolika muri hano mwese mufite gahunda y'umwihariko y'urubyiruko ese mufite abato babakurikira bagwa mu ntege bagenda nabo bakomeza kuko byaragaragaye yuko urubyiruko tutakibona mu miryango ya Kiso Gatolika kandi niryo rerero ryunganira ryayobokamana ritegura amasakramentu naho ubundi duhura n'umuntu nyuma yo gukomezwa tukongera guhura aje gushyingirwa hagati aho ngaho tutazi ahantu ari nta nyigisho nta kundi yagiye aho ngaho ni usanga n'aya madini yaduka agenda bafatira kazasanga muri guwawe uri umukristu w'imena muri imiryango ya Kiso Gatolika ariko abana baragucitse ahanga rero mu mwige uburyo twafatanya icyo cyuho kiri cyane cyane hagati y'amasakramentu y'ibanze no gushyingirwa cyangwa se kujya mu yindi mihamagaro nko kwiyegurira Imana mu byo mwagiye mugarukaho ikibazo cy'imiryango remezo imiryango remezo igizwe n'ingo niho navuga ko ingo zikeneye guhabwa imbaraga imiryango remezo igizwe n'ingo iyi ngo zubatse neza zubaka umuryango remezo ukomeye za ngo cumi zihagaze neza buri rugo rufite umurimo wa gitumwa zubaka imiryango remezo ihagaze neza mu kubaka umuryango rero n'iyi miryango remezo tuyiha imbaraga ikindi kigenda kigaruka kenshi sinamwe mwenyine ni amahugurwa turimo turabisuzuma no muri sinode byagiye bigaruka amahugurwa akenewe kuko hari ubushake tukanabashimira bw'abarayiki bacu bitanga ariko hagakenerwa amahugurwa yo kubafasha kugira ngo nabo bashobore gufasha abandi aba rero nongeye kubashimira kandi mbifuriza ubutumwa bwiza mukomeze mujye imbere uyu mwaka tuzahure muri iyi mirongo ya gitumwa dushimira Imana imbuto nziza mugezeho murakoze.